urachimye yo nutaracimye muri icyo gikorwa batandukaniye he buryo hano wacimye yo aryo ha gute se ku buryo arusho ngo wabamurushije ariko aranyara kurenza wacimye araho bihuriye biba bitandukanye umuntu wacimye yo aranyara umuntu utaracimye yo ntanyara yanyara ute urakoze cyane bakunzi b'amahumbezi TV kwari tugiye gusura umudamu witwa Umuhoza none tumusanze ngo atubwire kubijyanye no gufata neza abagabo reka tugere mu rugo ubundi agira icyo tuganirizaho murakoze cyane abakunzi b'amahumbezi TV uyu munsi twasuye umuntu w'umukobwa uzwiho neza ko azi gufata abagabo neza twamubaha akabibwira nitwa Umuhoza Julienne Umuhoza Julienne murakoze cyane ahangaha muri ni mu kahe karere Kanyamasheke uwuhe murenge Kanjongo akagari ka Kigoye twaje twumva ko uzi neza gufata abagabo nibyo koko nukuri ndabizi umubare w'abagabo mwarabashije wenda kubonana avuga kuryamana wenda ni nk'umubare ungana gute aba twaryamanye nabo ntago nababara none se uwa waraguhaye amafaranga menshi muri abo yaba yaraguhaye angana gute ibihumbi ijana none se ubusanzwe amake yandi yo mwaba mufata ni nkangana guhera kuri bitanu bibiri kujyana hejuru gutyo muri abo bose uwo mwaba mwarabikoze ukumva ni sawa yaba ari nk'uwuhe ni umugabo nibanga nibanga ntabwo mwamuvuga hari uwo mwaba mwarabashije kubonana hatabayeho kwishyura amafaranga arahari ari we n'abo mwabashije kubona n'ukoresha amafaranga wumvise harimo irihe tandukaniro uwo mwabonanye nta mafaranga niwe muba mufitanye urukundo rukomeye ariko abo amafaranga nta rukundo ruba rurimo none se wumvise itandukaniro ari iri itandukaniro ry'uko mwaryamanye se muri icyo gikorwa itandukaniro nyine niryo ryiryo njye nkubwira ngo itandukaniro ririmo nuko iyo mwaryamanya kwishyuye nta rukundo rundi ruba ruri mu rukundo aba rw'amafaranga ariko iyo mwaryamanye harimo amafaranga harimo amafaranga urukundo rurakomeza akaba ari itandukaniro muri make ubwo nta nubwo biba bimeze kimwe none ni nk'ubuhe buryo mukoresha mu buryo bwo kwirinda indwara zitandukanye muri icyo gikorwa dukoresha agakengerezo murakoze cyane none njya numva ngo ibintu byo kunyara mwabamenya ku buryo ushobora kukuzuza icyumba kabisa matora ikuzu urukaneka matora yose ikajeba nanone ntago zarenga amatora ngo zijye hasi biba biterwa na matora uryamaho bose baranze none dukomeje ni nk'iyihe wumva wakifuza wahabwa ku buryo wava muri uwo murimo bantera inkunga nkareba ikintu nacuruza nkava mu mwuga w'uburaya none ari umugore wacimye yo nutaracimye muri icyo gikorwa batandukaniye he buryo hano wacimye yo aryo ha gute se ku buryo arusho ngo wabamurushije ariko aranyara kurenza wacimye araho bihuriye biba bitandukanye umuntu wacimye yo aranyara umuntu utaracimye yo ntanyara yanyara ute reka numva ngo ntaho bitaniye oya biratandukanye wambwiyeho neza se biratandukanye umuntu wacimye ikubuzo aranyara mugabo aramunyaza nyine akumva ko ari sawa ariko umuntu utaracimye yo se bamunyaza gute none se ko numvishe ngo baragukunda bagukundira icyo ubusanzwe nyine urusha abandi nyirizina ko mwese nzi ko kubera ko nyara ndanyara nyine nacimye ibanga ni inzu iryo banga none ushobora kuba wakira nk'abagabo bangaye mu cyumweru abo mbonye bose ndabakera nta mubare wapi uburyo mu kwezi aba ari nk'abangahe niyo hazi ijana nabafata harya wambwiye ngo ni ijana ugenda ntago menda biterwa n'ukuntu umuntu yagukunze nyine akavuga atakira amafaranga ese muri make ibintu bigira irihe banga mugenderaho ibanga
ibanga ubundi bintu kubikora ni ibanga nanone ntago wagenda ngo uje wirirwa mu uceza mu kabari ibintu byose ubundi ni ibanga ibintu byose ni ibanga none se abaceza bo ntago iyo bageze muri icyo gikorwa bibaho ariko baba barasuzugurwa kubera ko niyo yaba umusazi niyo yaba iki cyose araza akamubwira ati turyame mwebwe mwihesha agaciro ariko twebwe ntago byo ngibyo byo kujya guceza mu kabari ntago tubijyamo none se ubunyirizi bimazemo nk'igihe kingana iki imyaka 15 skuri metre mbisazuyemo urashoboye mu by'ukuri ndumva uri metre umuntu ufite 15 abafite uburambe mu kazi ndashaje wumva uzabigezamo nk'imyaka ingana iki bizaterwa n'ukuntu nyine nzabona igishoro wenda nkabivamo nta kindi se wagira nk'inama urubyiruko rw'u Rwanda nabagira inama zo kubireka kubera ko n'ubundi ni ibintu nyine bitesha umutwe mbega umuntu abishoboye yabivamo nyine nuko aba ari nta kundi ari bwo buzima umuntu aba ashoboye watubwira nimero de telefone yawe 0788 6651 255516 murakoze cyane umuntu wacu twari twasuye hano twari mu karere ka Nyamasheke umurenge wa Kanjongo yari amahumbezi TV murakoze cyane kanda subscribe ubashe kugezwaho ibiganiro byose bitandukanye kandi bifite inyungu murakoze cyane.